eshatu zigeza abantu muri Kanani turabihuza n'intambwe zakugejeje ku musaraba ukakira ubuntu bw'Imana hanyuma ukabunyazwe muri iki gihe kubera imbaraga zibikomeye ahuye nabyo. Icya mbere, ntabwo umuntu ashobora kugera muri Kanani atavuye mu Egiputa. Intambwe ya mbere umuntu atera asohoka mu Egiputa, kandi iyo tuvuga Egiputa tuba tuvuga isi y'ibyaha abantu baturamo, hanyuma tukabigereranya no kwa Farawo mu buriretwa by'ibyaha. Yesu rero yafashe gahunda yo gukura abantu mu byaha, abakibirimo bihangane ubwo iryo tangazo ntibigeze baryumva, ariko Yesu yatanze gahunda yuko abera bagomba kuva mu byaha bakaba mu bugingo muri Kristo Yesu. Haleluya. Tubishushanyije n'urugendo rw'Abisiraheli bava mu Egiputa. Hari intambwe ya mbere umukristo atera, intambwe yo kwemera Yesu ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, hanyuma igashushanya urugabano Yesu yashyizeho igihe Abisiraheli ngo bambukaga inyanja itukura ngo babatirijwe muri Mose ngo no muri cya gicu kubatizwa umubatizo wa Mose. Asifiwe. Haleluya. Birangana n'igihe wizeraga Yesu nk'umwami n'umukiza ukaturuza akanwa kawe kuretse ibyaha. Hanyuma ngiye kugusobanurira icyo bita Farawo n'ingabo ze. Haleluya. Iyo tuvuze Farawo n'ingabo ze tuba tuvuze imirimo ya Egiputa. Iyo umuntu agikora ibyaha byo gusambana, niba umuntu ashobora gukizwa akanasambana ntiyigeze akizwa, kuko iyo usomye ijambo ry'Imana mu kuva usanga nta muntu wakijijwe ujya mu bapfumu, nta muntu wakijijwe utekereza kugambana ngo abikore, nta muntu wakijijwe utekereza kubeshya ngo abikore, nta muntu wakijijwe wabikora ibyo, nta muntu wakijijwe wakora ibyo, ahubwo ushobora kuba warabonye abandi bagenda nawe ukaza, ariko inyanja itukura ntuyambuke. Abantu bambutse inyanja itukura babayeho bate? N'abantu batandukanye n'imirimo y'ibyaha. Haleluya. Kuko Abisirayeli bamaze kwambuka inyanja itukura ngo bagiye kubona babona ingabo za Farawo ngo nawe birarengewe. Ukwiriye kuba uri umuntu uzi ko mu buzima bwawe hari kamera y'ibyaha yapfuye ku buzima bwawe, kuko ingabo za Farawo zirangana no kubeshya, ingabo za Farawo zirangana no kuroga, ingabo za Farawo zirangana n'irari ry'ubusambanyi ukanabukora, ingabo za Farawo zirangana no gusinda ukanazinywa, basi atari amagambo, ukaba ugifitemo imirimo ya kamere abaturanyi bakamenya kugitukana. Ntabwo wigeze wambuka inyanja itukura. Umuntu wayambutse azibona zirengiwe. Umuntu wambutse inyanja itukura ko zarengiwe, mwigeze mwumva zizutse? Oya, ntabwo zazutse. Ntabwo zazutse. Iyo ni intambwe ya mbere, ni ugutandukana n'imirimo ya kamere hakoreshejwe kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, ukagera igorogota akagukuraho icyaha, icyo bita icyaha, musaraba wa Yesu akagukuraho imbaraga z'icyaha. Intambwe ya kabiri bateye kugira ngo bagere mu gihugu cya Kanani, ngo bakijijwe ibyaha, imirimo ya Egiputa ngo ariko ibasigara mu bitekerezo kubera ko bahatinze. Umuntu ashobora gukizwa pe gusambana, umuntu ashobora gukizwa kwiba, ariko kubera ko ari urugendo kugira ngo bishire mu mutwe, hari urugendo rw'ubutayu umuntu agenda arimo arakira ibyifuzo bya Egiputa. Byibuze wakaririmbye ubitekereza ariko utabikora, wakateranya ubitekereza ariko utabigira ute utabikora, tukavuga basi kukiri mu butayu utaragera kuri Yorodani. Niyo mpamvu Abisirayeli bagenda, iyo ni intambwe ya kabiri, Abisirayeli bava mu Egiputa bamaze kwambuka inyanja itukura ngo bajyaga bifuza amadegede, ngo bakifuza na tungurusumu bagakumbura ibyo mu Egiputa, ariko ntabwo bafite uburyo bwo gusubirayo. Barabufite. Iyo ni intambwe ya kabiri. Intambwe ya gatatu, kuba ubyifuza ni uko utaratera iya gatatu. Haleluya. Haleluya. Intambwe ya gatatu umukristo atera kugira ngo abe mu ijuru atuye mu isi. Hasifiwe Yesu. Ni intambwe yo kwambuka Yorodani. Bisobanura iki? Bisobanura ko Abisirayeli bamaze kwambuka Yorodani ngo batigeze bongera gukumbura ibiryo, kuko babonye ibindi biryo, ngo bariye ibicwira birangana no kuzura umwuka wera, ngo barye imicwira, ngo barye ibyimejeje, ngo baryoherwa n'ibiryo by'igihugu bajyagamo. Haleluya. Ngo bikimaze kubaryohera ntabwo bongeye gutekereza Egiputa. Iyo umuntu yuzuye umwuka wera hari ibintu bineshika. Iyo umuntu yambutse Yorodani hari ibiryo
akumbura. Haleluya. Kwambuka Yorodani birangana no kuzura imbaraga z'umwuka wera. Impamvu hari utuntu tw'Abanyegiputa abantu bakifuza nuko batarambuka Yorodani. Umunsi wambutse Yorodani ukagira amahirwe, ukajya urarugiyeyo, ukanyarukirayo bakakugaburira, ugakorana n'ab'amateraniro, ntabwo uzongera kwifuza tungurusumu na puwaro. Niyo mpamvu gutandukanya umukirisitu n'umupagani bisigaye bigoranye. Nuko abantu bananiwe kwambuka Yorodani, bananiwe kuzura imbaraga z'umwuka wera ngo baneshe imitekerereze ya Egiputa. Kandi nta kindi kiyimara ni ukwambuka Yorodani. Hari imbaraga nk'ebyiri zishobora kwambutsa umuntu Yorodani. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Iya mbere ni amasengesho, iya kabiri ni ugusoma ijambo ry'Imana. Hanyuma Abisirayeli kandi amen baranyazwe, ariko Uwiteka uyu munsi agambiriye gukora ibintu bikomeye. Gira umutima ngo Uwiteka arakora ibintu bigize ute bikomeye, kandi abantu arabikorera barabona ikimenyetso cy'ibyishimo. Ibyishimo bizatwica, barishima ibyishimo, baragabana umugabane wo kwishima ibyishimo, kandi amakuba atarangiye. Hanyuma Abisiraheli baba bageze mu gihugu cya Kanani, bayoborwa n'abami bagiye bakurikirana. Reka nihute nyereke umugabo bita Ezekiya uteye ikibazo gikomeye cyitwa kunyagwa. Abami bose babanjirije uyu mugabo, harimo uwitwa Sawuli, harimo abitwa ba Dawidi na se Ahazi. Se Ahazi ngo yakoze ibintu bidasanzwe. Se Ahazi amaze kwima ngo yirukanye abatambyi mu rusengero, ngo arangije ngo yirukana n'ibicaniro by'Uwiteka. Ibintu byo gusenga barabireka, ibicaniro by'Uwiteka aho byahoze ngo ahubake ibica ingoro za Bali, ngo arubaka ngo asohora abaririmbyi mu rusengero. Cyakoze kubera ko umugabo bita Ahabu merutse kumumenya ngo ni umugabo utagusigiraho, iyo agutwaye agakiza uruzabibu rw'agakiza ka kera kari orojinali ngo agusigira urwe rwiza cyane, ntabwo ashobora kugusigiraho. Ahazi yirukana abaririmbyi, akuramo amakorasi yatuma abantu bihana, ashyiramo wahambana ati akuramo nago yabasigiraho, akuramo izakiza abantu abasigira za komedi. Umugabo bita Samusoni nk'imbaraga zimaze kumushirana ngo yakinye komedi, ngo bamujyanye aho yarwaniye baramuga ngo noneho dusakuze udusetse dukinire komedi. Ni imbaraga zishize, ntabwo Ahabu yagusigiraho, agusigira kandi karuta ubwiza ko wari ufite. Ariko se ubu bucuruzi bwo kugurana uruzabibu kurundi. Ahabu nabotiwe. Ahabu kuko ashaka kuguha uruzabibu ukamuha urundi, n'ubwa mbere nabwumvise. Mu bucuruzi ibyo bintu ntibibamo. Umuntu atanga iproduwi bakamuha amafaranga, mbere butaraza by'amafaranga basi umuntu yatangaga ibirayi bakamuha ibishyimbo, yatanga igitoki bakamuha imyumbati. Ariko nabotiwe, abashaka kukuguranira ibijya gusa n'ibyo wahoranye. Hanyuma ngo habahimye umugabo bita Ezekiya asimbuye Ahazi ngo n'ibicaniro by'Uwiteka kutununga twose ngo yari yarahimuye ibicaniro by'Uwiteka ngo ahubakira Bali. Hanyuma ngo umugabo bita Ezekiya ntabwo ndi bumutindeho, yakoze ibintu bigera muri icyenda, ntabwo byose nabivuga, ariko reka mvugemo nk'utuntu tubiri. Ahazi akimara kwima ngo yakubise ibintu byose Ezekiya akimara kwima ngo yakubise ibintu byose ise Ahazi yari yarubatse mu rusengero, ngo amenagura ibigirwamana bya Bali, akubita ingoro za Shera aramenagura, ariko ngo afukura n'umukore w'amazi ngo awucishije mu butaka. Imana ihimbazwe. Hari abantu bagisenga nubwo muzi ko ariko hari abantu bakibucisha munsi y'amazi bagapfukama imbere y'igitanda ahantu hataboneka, ngo kandi ayo mazi ngo yayayoboye ayakuye ngo ku mugezi wa Kishoni. Ntabwo ndi buvugeho cyane, ariko Debora yarawuririmbye, uyu mugezi uvuga ubutsinzi, n'umugabo bita Eliya yarawuvuze ngo niho yakubise abahanuzi ba Bali arabamena gura nta gituro na kimwe kihaba, ngo bose yabashyiriye Kishoni. Kishoni ni umugezi w'ubutsinzi, umugabo bita Ezekiya yarawuzi yawukuyemo amazi ngo ayageza mu murwa, ngo kandi ayacishijemo hasi. Icya kabiri ngo yafukuye ikidendezi cy'Isirowamu aho abantu bagiye bahumukira. Imana imuha umugisha, ariko imbaraga zirashira, imbaraga ziramushirana. Mu myaka 15 y'inyongezo, imyaka yawe y'inyongezo niho imbaraga zigushiranye.
imbaraga zigushiranye imana ikurinze ejo imana ikurinze ibyorezo bije nibiri kuza imana iguhaye ubuzima mu minsi y'inyongezo ni imbaraga zigushiranye Ezekiel ngo yaragiye gupfata byaye cyakirashi buryo cyari kigiye kumwica atabyaye ngo muri 15 byana mu muhungu bitamanase ngo amaze kumubyara ariko amubyara imbaraga zimushiranye nigeze gusoma itangiriro mugabo bita Noah Noa ni umugabo mwiza cyane Imana yatangiye ubuhamya ariko ngo mu bintu byababaje Imana nuko Noa sinze mu mugisha Imana imuhaye abandi bagabo bagiye gukora isi yabamereye ibitovu isi niyigeze ibahumwero ariko wewe aho wakoreye Imana yaguhaye kweza Imana yaguhaye umwero ariko usinze mu mugisha Imana iguhaye amaboko yawe yagize icyafata ariko wewe mukimana usinda mu mugisha Imana iguhaye uyu mugabo ngaye mukira Imana mu minsi y'inyongezo aravuga ngo njyewe ahita akora icyaha gikomeye cy'uburangare ndashaka kubabwira impamvu banyazwe ngo yakoze icyaha gikomeye cy'uburangare ngo bamaze kurokoka ngo amuri ku bubiko bw'intwaro umuhungu we bita Manase yavutse nta ntwaro zikiri muri Isiraheli ngo zose yarazimurikiye umwami wa Babuloni ngo buke yaramutera n'abahanga mu kunyaga uyu mugabo Nebukadinezari ni igitangaza mu kunyaga ngo aranyaga ibintu byose aranyaga amasengesho n'abayasenze bakifata selfie mu butayu abandi bakifata selfie mu mazi bakayasenga bakayavuga cyane akavuga cyane kurusha ngintwaro zose arazinyaga kwirinda arabitwara kwigengesera iby'Imana arabitwara kuba ari umuririmbyi nibimuha icyubahiro ngo atekereze ko ari umubwiriza butumwa uko avuga nuko yambara nuko yitwa ngo biramunanira abimurikira umwami wa Babuloni arabitwara aranyaga Beneda yaranyaze anyaga n'ibikwazi Nebukadinezari ni igitangaza yaranyazanyaga n'ibikwazi Nebukadinezari ni umuhanga yanyaze ibikwasi cyangwa ibyo bita ibifashi yarabitwaye asiga marido atwaye inkoni zo kumanika marido asiga marido umuririmbyi akaririmba atemera mugenzi we asiga marido umuhanuzi akaririmba aganurana na mugenzi we atamwemera asiga marido ibifashi arabitwara ibyabahuzaga bibakuramo aranyaga aranyaga baraka niyemere oziana aranyaga ibifashi arabitwara aranyaga bene data ntibemerane aranyaga aranyaga bakicara ku ruhimi baterana inkokora abanyaga ibifashi ngo bakuriramo n'ibyabarindaga ivu ngo yabakuriyemo n'igitereko cy'umuringa cyarindaga ivu gusakara aranyaga wakihana ukabisanga icyangugu aranyaga ibirundo ibyuma byo kuyoresha ivu arabinyaga riratumuka aranyaga umurebye abitwaye wabona ntacyo atwaye ariko Nebukadineza azi icyo atwaye Yesaya aramubaza ati se wabigenje ute ati naba umuritse bwose Ati ububiko bwose waba umuritse ati naba umuritse rwose hanyuma umuhungu we bita Manase avuka muri icyo gihe nta ntwaro zikiri mu Bisirayeli ngo yanze Imana yimye afite 12 ngo yahemukiye Imana ngo akajya abaza ngo ni iki cyaha abanyamahanga batakoze ngo njyewe ngikore nzajya mva gutingana nze no muri korari nzajya nsamba na nca umugore wanjye nyuma mbibwirizanye njyewe Manase akora ibyabye kuko yavutse mu munaniro wose Manase zarazitanze Manase avuka mu gihe kibi Manase akora ibizira ngo biruta n'iby'abanyamahanga bo ku rwego yajyaga bafata abana akabapfomoza akabategura urwabya bamishaga amaraso mu rutambiro ngo bakaririraho ngo akaba ari byo ajyana imbere y'Uwiteka atamba ibizira Manase Manase asubira gushikisha asubira mu bashitsi Manase asubira mu bapfumu akabisengana Manase Manase aganura ariko zinaho umupfumu mwiza ari yavutse mu gihe kibi yavutse na ntwari kiri mu gihugu yakoze ibintu byinshi
ngo yagaruye nibizira mu rusengero Manase abigaruramo arabigarura ngo asana n'igicaniro cya Bali mu rusengero yirukana amasengesho y'abahetsi bitorero asana n'igicaniro cya Bali arabigarura Manase arabigarura Manase akajya mu materaniro Manase yagiraga umuhanuzi we erega mwahageze ngo ubupfumu nukujya mutuzu twubwatsi gusa nabirirwa biruka ngo bumve iki bavugaho nabyo ni umwuka w'ubupfumu nabi nabajya gusengera bagenzi babo ngo kugira ngo imani bakoreye ikimenyetso bamenye ko basenze nabo nabashitsi nawe uri umushitsi urashika bene so rukundo ruri ibifasha ibyaragiye ntawakurenganya ajya kuroga akajya asenga amasengesho y'uburozi akajya avuga ibintu abyitiriye Imana ariko harimo uburozi akajya ateranya abantu akoresheje ubuhanuzi n'umurozi Manase ajya kuroga akifashisha Imana akabesha abantu ngo Imana ngo yavuze Imana yavuze ntabateranije siko Imana ivuga Imana sigateranya miryango soko Imana ivuga ajya kuroga Manase kore bya biruti by'abapaga reka ngeze akica abantu batari hamaraso y'uruba mugabo umugore bita Yezebeli ngo yari afite ibigoryi bibiliya yasobanuye ibigoryi ngo nabantu bazi guhimba inkuru nabantu bazi gushusha inkuru z'umuturanye bibiliya yabise ibigoryi yaravuze ngo wowe irire ahabu irire winywere mfite abagabo b'ibigoryi babantana na nabote nzababwira abiyereza ubusabaze bamushinja ibinyoma Manase yisha amaraso atariho rubanza ndashaka ko tugana ku musozo tugasenga Imana yari yarirahiye iravuga ngo njyewe sinzongera kwemera ko ubwoko bwanjye bongera kuzerera Imana ikibakura mu Egiputa ntabwo Imana yakuzuza abantu imbaraga z'umwuka wera igambiriye kuzabasiragiza ngo bongere basubire mu byaha ngo yari yarirahiye ko batazongera kubikora ariko ngo barateshuka bakora ibyaha ngo Imana ibahana mu maboko y'abami bane abo bami ngo yabahanye mu bakarudayo ntabwo ndabasobanura ngo abahana mu maboko y'abasiriya iyo tuvuze abakarudayo ni Babuloni yica imitekerereze umuntu arayoba akayoba bye akayoba ari mu materaniro kubera iki yagiye Babuloni ariga ibintu akora arabidefanda ni umupagano bidefanda iyo adefirije arabidefanda iyo yambaye ubusa arabidefanda nimugakabye nimukatuvogere ibyo ntabwo ari ubutumwa bwiza ariko yarize baramwigishije abanje ajya mu ishuri bamukuramo imico y'abayuda bamukuramo ururimi rwabo bamukuramo urukundo rwabo yarize abakarudayo ntabwo bapfa kunyaga ngo bagujyane ukora uburetwa ubwemera abakarudayo ni abahanga ukora uburetwa ubwemera urabwikoresha ukanashaka n'abandi bamufatanya kubukora n'abagome cyane ntabwo mvuga abasiriya ntabwo mvuga abamowabu n'abamori abamowabu bo ni abahanga mu gusindisha baricara bakavuga itorero barikibamo bakiri bamo bakarivuga nabi bakagaruka kwigabura ibitangaza ndashaka kubabwira abanyazwa bari abantu umunani abambere banyazwe batagetinzwe n'abami bibiliya iravuga ngo twabaye abami n'abatambyi mu bwami abo bantu bari bari kuri tageti ngo babanyage aba kabiri ni abatambyi aba gatatu banyaze ngo ni ibikomangoma abana babyawe n'umwuka abize Yesu nk'umwami n'umukiza ejo nabo ngo bafitiwe gahunda yo kunyagwa n'abamaze iminsi mike cyangwa myinshi abo bana b'ibikomangoma ngo nabo bari babatagetinze ngo babanyage babasubire mu byo bahozemo kandi barizeye niyo mpamvu tubatiza 200 twababwira kwigabura ati muri he tukababura n'ibikomangoma ngo nabyo ntibabisize ngo baranyaze ngo banyaga abanyembaraga baranyaga abanyaga intwari ngo baranyaga abanyaga n'abakorikori abakora ubukorikori
abafataga indirimbo bahishuriwe n'umwuka wera basinziriye basomye ibyanditswe byera bakayiteranye kavamo indirimbo umuntu yayiririmba umuntu akamanika amaboko ati ndatsinzwe nabo barabanyaze badusigira abaririmba bizunguza badafite ikintu bumvise bakabihuza n'iminsi barahimba baracurirana babishyira mu ndirimbo umuntu yagirana ikibazo na mugenzi we akayibahimbira akayibaha muracurirana abantu baranyagwa banyaga abakorikori banyaga abahanga baranyaga bagerana no kubacuzi abajyaga babwiriza ijambo ry'Imana abajyaga bahugura yakubitwa ibisongo kabira akavuga ati nawe ndacura Imana izamwicurire ntabwo ngiye kubatsinda gatwe abahuguzi abacuzi barabanyaga barabatwara ngo babasigira abatindi ngo babasigiye iki abatindi abadafite icyo bishe ivugira ibihome ikadusenge Yesu yari yambwiye ngo nze mbabwire ngo arakora ibintu bikomeye ashaka gusohora abantu mu bihome banyagiwemo nari ngiye kuvuga ngo dutabaze nkuko yambwiye ngo hari igihome cya mbere cyitwa igihe cyanyaze abantu ku rwego umwanya wo gucuruza n'amasaha yose ariko amateraniro iyo umwigisha atinze gusoza baravuga ati ariko uriya mugore ariko abagore narabivuze njyewe abagore bavuga ibintu byinshi amateraniro akayasohoka atarangiye ariko wagera hanze ugasanga aracyahagaze ari kuganira banyazwe abambere mwuka yambwe ngo bari mu gihome cy'igihe umwanya wo gucuruza no kugwiza ubutunzi mutazabana mugabo bita Salomo yaravuze ngo niba ari ikintu kibabaje mwese ngo nuko umupfapfa ngo n'umunyabwenge yari ari kwivuga ngo bose bapfa bakabashyingura kimwe ngo bose iherezo ryabo ngo ni kimwe ngo nasanze abanyabwenge ngo nabaswa ngo bose ari ubusa gusa ngo kwiruka inyuma y'umuyaga dore tubura amahoro abantu barasenga ati duhura itatu ati turaba tuyibwiye umuntu ajya kwicururiza bayirenze ati ko nababwiye ko nasize botiki ifunguye muracyavuga ibiki amatangazo muyaduhere ku rubuga turarufite repetisiyo barazikora biruka igihe cyarabanyaze dore mu mutwe barepeta bameze batyo iyi ndirimbo yabyara iyi ndirimbo ya jugujugu barepese batumva bakayizanira iteraniro batarayumva nabo bakaririmba ati Yesu aradutabaye ariko batarabyumva ko batabaye iyi yakiza iyi irimo ubuzima igihe kirirukanze isi banze yarayongeje ibirometero byo kwiruka manze yarayongeje umuvuduko ku birometero yajyaga yiruka hanyuma icya kabiri ni idini itorero ry'isarudi ni intambwe ya gatanu mu matorero arindwi ari muri Aziya niryo torero rya gatanu ngo ryabayeho bavuye ku itorero ry'ituwatira ngo bari babanenze ko ari abanyamihango imihango y'idini ngo bajyaga bavuga ngo abantu bakizwa no kwizera n'amasakaramentu ngo baravuga ngo ibi bintu ntago ari byo ubu ngo ahubwo ngo umuntu atsindishirizwa no kwizera ariko bamaze kunyagwa idini rirabanyaga ngo ribasubiza mu mihango iyi niyo mpamvu kwiteranya no kwihuza muri kugenda mwiruka ni ukunyagwa gukomeye guturutse ku idini sarudi yasubiye ituwatira hanyuma icya gatatu kinyaza abantu ni umubiri uri gukoresha abantu ibintu umubiri uri gukoresha abantu uburetwa ariko mbabwira ikintu gikomeye Imana ireme umuntu yamushyizemo babiri uburimo babiri hari umuntu uzarangirira mu itaka hari n'undi uzasubira ku wamutanze ndi gusoza Imana irema abantu yabaremye ari babiri hanyuma iravuga ngo wa bugingo we uzagaruka ku wagutanze umubiri n'ubugingo bimeze nk'aya mazi umubiri uri ku isi kubera ko ufite ubugingo wazanye ku isi aya mazi agaciro k'amazi kararuta agaciro k'icupa abantu batinze bari guha agaciro icupa cyane kurusha ubugingo Imana yambwiye ngo hari abantu bazashyingura bameze nk'amazi yabaye expire kubera ko bitaye ku mubiri cyane kandi umubiri ari wazanye ubugingo ku isoko bakabajyana na amazi iyo expiration date yageze bayajugunyana n'icupa irinda ubugingo bwawe wikwita ku mubiri cyane ni ukuri umubiri uzarangirira mu itaka niyo mpamvu kwita ku mubiri bingana no kuzajugunywana n'ubugingo utarigeze uhura na Yesu ariko ubugingo nibwo bwari bufite agaciro kurusha iri cupa Yesu abaha umugisha ikintu igishushanyo umwuka yamaye hanyuma tugiye gusenga abandi banyazwe ni ibihome nka bine umwuka yari yambwiye aba kabiri banyazwe n'isi ibihendo isi yabagurishije mujya ku isoko muragura ibinezeza Yesu yaciye umugani w'umubibyi agera ku mutima wa kane aravuga ngo nubwo
umuntu ufite ibihendo by'ubutunzi, umuntu ufite irari ry'ibyiza, umuntu ufite bwibone mu mutima, mu mubiri aho ngaho, ntago bishoboka ko yumva ijambo ry'Imana ngo ihwa ryitwa ibihendo by'ubutunzi ngo n'ibinezeza ngo bibikuramo. Umugabo bita Salomo ni we wasabye bikomeye kurusha abami bose bo ku isi, ariko ngo yagiye muri komedi ngo arazihaga, ngo azana abamuririmbira ngo nabyo abahaga, ngo atumira n'udukende ngo natwe tukamukinira komedi, ngo bukeye ngo yumva ibyo bidahagije ngo ashaka no kunezeza umubiri we, arongora umugore wa mbere ageza ku 1,000 ataranyurwa. Ageze ku Munyesidoniya akazi aramubwira ati jyewe nunyemerera nkaba indaya yawe ndamanukana n'ibigirwamana by'iwacu. Hanyuma Yesu yari yambwiye ngo arashaka gukora ibintu bikomeye. Hari igihe umurimo cy'ubwibone, hari igihome cyakunyaza uri umwibone, urabizi icyaha cy'ubwibone cyakorewe mu ijuru ni icyaha gihera mu mutima kijya kugera hanze kisha umuntu, kandi umuntu w'umwibone aba ari muri karitsiye atasenga Imana kubera ko Imana ibimurwaye. Iyo umuntu amaze kugera mu bwibone, Satani atumira Imana akayibwira ati dore ari kukuririmba yibona, Imana ikakurwanya uvuga kuyisenga. Hari abari mu bihome by'amagambo baranyazwe bameze nabi, ndagira ngo dutabaze tubwire Imana ngo buri wese atabarize igihome yanyagiwemo, avuga ati Uwiteka ubwuzanye imbaraga zo kuturokora ukagarura ibitwenge muri twe undokore nanjye. Niba hari abagize icyo cyifuzo mpaguruke dusengane, Yesu abahe umugisha. Wowe uzi aho unyazwe, wowe uzi aho wageze, Yesu aguhe umugisha. Abantu bagize icyifuzo cy'uko Imana yabasohora mu bunyage ikabakorera ibikomeye bakishima, imitima ikuzura ibyishimo, imitima yabo ndimi zikuzura ibitwenge, muhaguruke dusengane. Niba kandi mwese mukiri mukimeze neza nta bunyage murimo, turashimira Imana ko mumeze neza, ariko abanyazwe muhaguruke dusengane, Yesu abahe umugisha. Reka dusenge. Na mushumba, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Sohoka mu bunyage, Imana irashaka kugukorera ibikomeye ukagira ibyishimo bitameze nk'ibyikopeshanya. Abantu baririmba indirimbo zitari zabo zidaturutse ku ndiba y'imitima, Imana irashaka kubaririmbisha indirimbo ziturutse mu mutima, indimi zanyu zikuzura indirimbo ziturutse mu mutima, umutima ukaririmba. Yesu abamugisha. Turagira ngo dusenge, kandi umwigisha baretse araza kudusengera mu mwanya. Aba bose bahagurutse, turagira ngo dusenge Imana. Kandi uzi impamvu itumye uhaguruka, icyo wanyazwe urakizi, icyo wanyazwe urakizi, ubwire Imana ngo ndashaka kugaruka, ndashaka kugarukira. Reka turebe muri bantu bahagurutse niba harimo uhagurutse yihana ari ubwa mbere. Uhagurutse yihana ari ubwa mbere azamuye ikiganza kugira ngo tumusengere by'umwihariko, ariko n'abandi banyazwe nabo baranyazwe, ariko uhagurutse ari ubwa mbere nazamura ikiganza kugira ngo tumusengere Imana. Ndabona ntawe, tugiye gusengera aba bantu bahagurutse kubera ko ari muri benshi. Tugiye gusaba buri muntu wese apfuka amahantu ari, buri muntu wese napfuka amahantu ari kugira ngo tumusengere Imana. Aho wanyazwe urahazi, ibyo wanyazwe urabizi, uburyo wimuye Imana urabizi. Pfukama mushumba kamanzi naze adusengere Imana, naze adusengere Imana, adusabire Imana imbabazi. Kandi nawe ntusigare wicaye ngo wiheshe amahoro, kandi ijambo ry'Imana ryakoze ku mutima wawe. Mushumba nasengere aba bose bapfukamye kugira ngo Imana ibababarire. Kandi turaza gusaba mwarimu James kugira ngo abantu baza gushaka kwatura araza kujya muri kiriya cyumba hariya akase hariya muri rwa ruhande, kugira ngo abantu baza gushaka kwatura aze kubafasha. Imana ibahe umugisha. Dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, muri iki gitondo duciye bugufi imbere yawe, turagushimira ijambo ryawe, ijambo ryo kuva mu bunyage, kuva mu ngoyi, kuva aho Satani amariye abantu. Turagushimira ko twahawe ikintu gishobora kubohora abantu, amaraso ya Yesu. Mwami, turagushimira ko watanze Yesu ku musaraba kugira ngo umuntu wese umwizeye atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Turasabye Mwami kugira ngo abanyagiwe kure bakava mu buntu bwawe, Mana bagenderere muri iki gitondo, Umwuka Wera bagenderere, ijambo ryawe ribagereho ibabohore. Turabasabiye ababohewe mu busambanyi, reka babohoke. Abohewe mu businze, abohewe mu nzangano, mu matiku, mu bugome, ibindi byinshi, reka babohoke Mwami.
turasabye ngo amaraso yesa abohore turasabye ngo ubuntu bw'Imana bagereho wino usure buri wese mugenderere amenya hari amenya ahagaze turagushimiye kuri Imana igira neza uri Imana itabara abantu bayo utabazi bwawe buze mana urakoze mwami gendere uriya mubyeyi gendere uriya mugabo uriya musore cyangwa uriya mukobwa uriya mwana mutoya buri muntu wese agendererwe nawe abaciye bugufi turabakweretse bagirire neza babohore bahamaro bahumunezero bahibyiringiro uhindura imibereho yabo uhindura amateka yabo guhera uyu munsi bagendane nawe reka umwuka we arakora iyo mirimo turagushimiye turagushimiye kuduhaye ijambo ryawe turagushimiye kuduhaye icyerekezo gishya ngo buri muntu wese amenye uko agenda nahagaze urakoze Mana kubyumvise kandi bikoze mu izina rya Yesu amen Yesu abo mugisha abadiyakoni baradufasha niba hari abandi bantu bashaka kuza kwatura baraza kugenda nabo kugira ngo badufashe kandi Imana iba mugisha twese hamwe tugiye guhaguruka kugira ngo umwigisha adusengere Imana dukeneye imbaraga z'Imana dukeneye umwuka wera kugira ngo adufashe muri buno buzima turimo bugoye muri kino gihe cy'imisi imeruka turimo dukeneye umwuka wera kugira ngo atuyobore kandi dukeneye umwuka wera kugira ngo adufashe kugira ngo tuzagere mu ijuru amahoro Imana tureze umwigisha agiye kudusengera Imana adusabira imbaraga kandi anadusengera kubw'ibyifuzo byose ubu bunyage tugenda duhura nabwo hari ubugenda buterwa na bimwe mu bibazo tugiye dufite agiye kudusengera no kubw'ibyifuzo byose Imana ibaho umugisha Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kukoze ibikomeye tukishima waturebeye kure ubona nta ndirimbo ziri mu mitima waturebeye kure ubona nta bitwenge bihari kubera imbaraga z'ubunyage isi iradukurura ifite imibereho n'ubuzima byo mw'ubu buzima farawo yafashe ibyemezo bikomeye akuraho inganagano ibiciro ku isoko birazamuka ibiciro by'ibiryo birazamuka ibiciro bya minerevari birazamuka ubunyage ni bwinshi hari abasubiye mu Egiputa umuntu yari muri korari akibuka ko n'inganagano yasize ataretse akibuka ko hari ibintu bitarakunda mutima urazamuka turatabaza umuntu wese atabarije aho ari turiyambura ikiyome turimo igihome cy'imibereho n'ubuzima byo muri iki gihe byatumye tudakomeza inzira nabyo biratunyaze biratwirukanyije abantu babuze uburyo bicara abantu babuze uburyo baterana kubera imbaraga z'inganagano farawo yafashe ibyemezo bikomeye abifatira itorero ariko duhamagaye ijuru ijuru nirikinguke muri ibyo yaravuze ngo akinguye ijuru urwego ruriho rutugesayo ubuzanye imbaraga zo kudusohora mu bunyage abanyazwe n'ubu buzima abanyazwe n'icyubahiro abanyazwe n'amazina isi yabise yo gukomera k'ubu buzima kandi nta muntu uharana icyubahiro niko umwanditsi yavuze haraba ngo bameze nk'inyamaswa zipfa turahamagara Imana Imana uwe no gukora ibikomeye natwe tukishima muri ibyo yaravuze ngo n'ubwo uyu muyaga ufite imbaraga atwegereje inkombe duhamagaye imbaraga Daniyeli atangaje ko ubunyage burangiye imyaka 70 yo kuba mu bunyage yarangiye ubwibone nibutuveho amakimbirane nashire imbaraga z'Imana zikingira isabera kandi tugisenga ubwo uvuze ngo ukoze ibikomeye turishimye turatangaza ko ukijije indwara turatangaza ko wishuye turatangaza ko ushize mu mahoro turatangaza ko uzanye ubukwe turatangaza ubuzima ubwo uvuze ibikomeye dutangarije isi ubuzima ubwo uvuze ibikomeye dutangarije abaririmbye ubuzima ubwo uvuze ibikomeye dutangaje ubuzima mu bakristo ubwo uvuze ibikomeye dutangaje ubuzima mu bashumba ubwo uvuze ibikomeye haleluya dutangaje kuzuzwa imbere y'icyaha ubwo uvuze ibikomeye dutangaje kwera imbuto aho zitariza kwererwa mu izina rya Yesu turohereza ubuzima mu bitaro mu izina rya Yesu turohereza ubuzima muri ministeri y'ubuzima dutangaje
tangaje ubuzima mu bacuruzi dutangaje ubuzima mu bakozi ba leta turahamagara ubuzima mu banyeshuri urakoze Yesu igihugu cyacu kirinzwe nuko ukoze ibikomeye mu mitima y'abanyatorero nuzana umwuka wera urazana n'amahoro abanyamuryango bahu batuze twereje ubwo buzima mu ngo z'abakristo nibabane neza abana bumvira ababyeyi abagabo n'abagore bumvikane mu izina rya Yesu urakoze tugukomeye mu mashyi ukoze ibikomeye cyane bitarondoreka cyane mu izina rya Yesu.